uri number 1 uru wa mbere Yesu uri number 1 uru wa mbere abagabo bararutana narabibonye mu misi tatu gusa satana arayamanika Isi umwijima yose ihinda umushyitsi barabazanya Mbese uwo ninde Uwo munsi izuba naryo rirabimenya Ikirere ntacyo kiti nabyumvise Imfuruka z'isi zose zirabihamya barabazanya Mbese uwo ninde Umwenda warahera watabutsemo Bamwe muri bo bahita basobanukirwa Yuko umwana w'Imana yarangije byose ni number 1 Yesu Nuwa mbere kuri nyirubwenge mbese navuga iki uri number 1 Nyirugukumera n'ikinagushinja uri wa mbere Shanga bose nibavuge kuwera uri number 1 Sansure naryo Eka bagushime uru wa mbere kuri nyirubwenge mbese navuga iki uri number 1 nyirugukumera n'ikinagushinja uru wa mbere shanga bose nibavuge kuwera uri number 1 isanzure naryo Eka bagushime